Dutangiye gutya. Is a journey defined Ati buriya ubuzima ni urugendo, by the choices ndetse urugendo rugenda rusobanurwa n'amahitamo duhitamo, n'amahitamo yacu. shapes who we are. Buri mwanzuro wose dufata niwo tugira abo turi bo, ndetse rimwe na rimwe ukanazana uburemere atari kuri twebwe gusa, but also for the people we ahubwo no kuri abo ngabo dukunda. Imyanzuro dufata niyo itugira abo turi bo gusa, rimwe na rimwe ikanazana uburemere kuri twebwe n'abandi dukunda. Ese niki watanga kugira ngo uhinduke umurwanyi urwanisha imbunda wa mbere muri iyi si? Wumve. Anything, Icyo ari cyo cyose, everything. cyangwa se byose. Well, Utanya hakuno tuganira byiza, nanjye rero narabikoze. Silas, let's give the people what Sawa Silas, reka noneho duhe abantu icyo bashaka. Urebe abagabo babiri bisa nkaho bagiye guhanganamo ya urwano w'imbunda. Anytime. Abandi barareba igihe icyo ari cyo cyose biteguye. We ntari bitu urwano ugiye kukwica hapa. Gira gutya, isasu ryaravuze. A Gun Fighters Deal ko filime yacu bayise. Hanyuma rero Gun Fighters ni bariya barwanisha imbunda hakuriya mubonye, umwe ahagaze hakurya, undi hakuno. Hanyuma deal yo ni deal, urumva deal yo ndabizi muba muyizi. Ubwo filime yacu yiswe iki? Yiswe Deal, iri hagati y'abarwanyi bakoresha imbunda. Nakubwiye ngo iyi ni filime irebwa n'abantu b'ingeri zose, ni filime ifite ubutumwa. Icara hamwe rero nongere mbihere ibyishimo. Ubaye wifuza kwamaza kuri izi filime cyangwa se hari ikibazo ugize kuri website, twandikira kuri WhatsApp.